Mbona hari ingingo azahindura 11 yakinishije kuri KFC, usibye wenda uruhande rwa Boris. Njye mbona Eritatu ari umwana pe, ari umwana mwiza mu gukina yinjira, bakanamukoreraho amakosa, kuko KFC igitego cya mbere bayitsinze ni Eritatu, mu buhanga bwa Eritatu yacenze yinjira muri box bakamushyira hasi, penaliti igatsindwa na Kameni. Reka tumanuke 11 bagororotse ba Murera, 11 bazakoresha kuri Tusker. Aho wenda ni impinduka nkeya zizabamo, ariko hari ingingo iyi 11 rwose ndabona ariyo ye. Mu izamu n'ubundi nk'ibisanzwe ni Dande Junior, kuri gatatu hakaza Ganijuru Elia Ganijuru, umusore rwose ufite gatatu ityaye uri kwitwara neza muri iyi minsi, gatatu ya Rayon Sports yarayikabye. Hakaza kapitene Emmanuel Kabank kuri kabiri, hakaza muri axe hakazamo Charles Chupro, hakazamo Matumona Wakonda, umusore rwose ufite touche ya danger nawe uzi kurya zamuka. Kuri gatandatu ndahabona Muderi Akbar, Muderi Akbar umusore rwose nawe w'umunyabwenge ufite ballon mu kuguru kwe, Umurundi rwose umva hamagarwa no mu ikipe y'igihugu. Ku munani ndahabona Ibrahimu, ku 10 ndahabona MVP Sajigwiba, Sajigwiba. Kuri 11 rero niho mbona impinduka. Boris ku mukino uko yitwaye kuri KFC nabi, nta bintu bya danger yagaragaje rwose. Ni umukinnyi uri kwibazaho ese koko ari ku rwego rwa Rayon Sports? Njye ndabona hari ingingo Christian azabanzamo umwana witwa Eritatu, Eritatu Iradukunda, Eritatu from Mukura. Urundi ruhande ndahabona Atiso Kojo bakatakisha Baraka, Kamena akaza asimbuye. Iyo niyo 11 ngiye ndi kubona igororotse ku bwanjye, nawe ufite uburyo ubibona. Njyewe icyo nakisabira abafana, muze kuri Kigali Pele Stadium saa 1 ejo kuwa gatatu, twirebera ikipe yacu uburyo itambaza agapira. Ndahamya nashidikanya ko iyi kipe ya Rayon Sports izatsinda Tusker igitego 1-0, kandi igitego kizatsindwa na Kameni Junior, mwataka karabutaka. Rero bakunzi ba Rayon Sports, nimugure amatike muzaze ejo saa 1 dushyigikire ikipe yacu, tuzarebe ko twakikarifiya muri CECAFA Kagame Cup. Icyo nabashishikariza, mukande subscribe, mukore like and share, mujye mubonera amakuru ya Murera ku gihe. Ndabakunda cyane, ciao ciao. Ikiganiro nakagaruka, kandi mugure amatike pe, mugure amatike. Ikipe yacu ndayizeye izatanga challenge. Ikipe ya Tusker yego ni ikipe nziza, ariko ndahamya nashidikanya ko Murera niboneye izatanga challenge.